Reka twongere tubahe ikaze bakunzi bacu hano ku rubuga rwa Today TV. Niba usanzwe udukurikira ariko ukaba utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo amakuru n'ibiganiro twizeho umunsi ku munsi ujye abona uru wa mbere. Ntabwo bigoye rero, ureba hasi gatoya video urimo kureba, urabona akajambo subscribe gakandeho, tegerezaho gatoya urabona akamenyetso kameze nk'inzogera nako ugakandeho kugira ngo udukurikire umunsi ku wundi. Uko dushyizeho inkuru ubu wa mbere mu kuyibona n'amakuru ababaje cyane atugezeho aka kanya, nyamuneka ntabwo byumvikana ukuntu abantu nyine barimo kwicana hirya no hino. Mumaze iminsi mwumva ibintu birimo kubera muri Congo, mumaze iminsi mwumva abantu barimo baricana mu bihugu hano mu Rwanda, mu bice zigiye zitandukanye z'igihugu. Kuri ubu ngubu rero ni umugore n'umugabo umwe, umugabo yishe umugore arangije nawe ariyahura. Ibintu byaje kuba byabaza abantu batari bakeya. Ibintu rero abantu benshi baravuga bati se yaba yatewe n'ikinamico bari bamaze kumva, ese hari ikindi kintu cyawe kibiteye? Niyo mpamvu Today TV yakugereyeyo ikamenya byinshi, ikagushakishiriza byinshi. Haba amakuru twakwiye kumubona imbaga zigiye zitandukanye, haba amakuru twasomye mu binyamakuru. Rero twacukumbuye ku buryo tuje tugiye kukubwira amakuru arambuye kuri iyi nkuru. Rero ni Rukaniende Inosa wo mu karere ka Nyamasheke. Yari afite imyaka 64 y'amavuko, yishe umugore we Nyirambarushimana Stefani w'imyaka 51, nawe ahita yiyahura akoresheje ikiziriko cyangwa se umugozi. Abantu benshi ngira ngo niryo zina bawuziho. Byabaye rero mu mudugudu wa Karugero, akagari ka Mugera, umurenge wa Shangi. Byari ku itariki 14 Gashyantare 2024, n'uyu munsi byari ku wa gatatu. Uyu mugore rero n'umugabo we ubwo bari bamaze kumva ikinamico nibwo batangiye gutongana, biturutse ku nka yari imaze iminsi igurishijwe. Ngo umugabo yabwiye umugore we ko abizi neza ko hari umugabo wamucyuye. Muri uko gutongana, umugabo wari wafungiranye umwana ngo adasohoka, yakubise umugore we isuka, nawe ahita yiyahura akoresheje umugozi. Uwo mwana yahise akingura ajya guhuruza abaturanyi, bahageze basanga bombi bamaze gushira mu mwuka. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Shangi, Mukamusabyimana Marie Jeanne, yatangaje ikinyamakuru Igihe dukesha inkuru ko aya makuru bayamenye nka saa 8 z'ijoro. Inzego z'umutekano na RIB bajyayo batangira iperereza. Yagize ati inzego zibishinzwe cyangwa se zishinzwe iperereza zahageze, imirimo yazo irangira, twohereza imirambo ku bitaro kugira ngo ibanze ikorerwe isuzuma mbere yuko hafatwa umwanzuro wo kuyishyira. Gitifu Mukamusabyimana yihanganishije imiryango y'ababuze ababo, asaba abaturage kujya birinda amakimbirane igihe hari abagize icyo batumvikanaho bakaba bakwiyambaza ubuyobozi bukabafasha. Yagize ati ntabwo umuntu yageraho afata icyemezo cyo kwica mugenzi we cyangwa se kwica undi nta kintu kizima barimo gupfa. Ubutumwa twagenera abaturage ni ukubona neza cyangwa se kubana neza, ariko nuramutse yumva afitanye ikibazo na mugenzi we akihutira kubimenyesha ubuyobozi kugira ngo bubafashe kuba bakemura ikibazo baba bafitanye hagati yabo. Imirambo yose rero yajyanywe ku bitaro bya Bushenge kugira ngo ikorerwe isuzuma mbere y'uko ishyingurwa. Ku yandi makuru twaguteguriye,
Thank you.